Man, Wambaye waruje kunywa Oya, hejuru urambeshye. n'ukuntu ejo bundi wambeshye ngo uratenda wa mukobwa. Wambaye urashaka kumbeshya. Wanjye. Nabuze n'izuba ryo mu kwezi kwa kane mwe. Nsigaye muze mana, ahubwo mani mufitiye amakuru. Aka kana ngo warakariye mana. Ubu ugiye kwitwa papa Rubyogo. Uwo mwana ni uwa hehe bro? Ka kana kwa ruguru yo hirya iwacu. Hahandi hirya. Haruguru iwacu se kwande mwana? Kwa wa mugabo ucuruza amakara mani wikwigirisha nka. Amaze iminsi natabinaha, nari naragiye i Dubai, hari utuntu nari naragiye kuranguza. Ngo si mani, reka mbe ngutitse ariko nyine. Uriya Uriya mwana nabirenze, mani, isi azabatunga na babiri nabirenze. mbere nta kibazo. Mani mufitiye inkuru. Wibuka wa musuru twahuye kwa Habyaramwa? Wa wundi iyo ariko ejo bundi muri weekend wibagiwe. Wari uryoshye nyakugeni. Yewe byihorere hari urwagwa. None ndetse yazo. Yewe Ariko nk'iyo kuri igitutu wagiye gusaba imbata zisize ubwonko. Byihorere mani nakoze uw'amaki. Ubu ngubu impeke zirazirenganije koko. Ariko iyo igihungira ahantu udutende ryabyo. Byihorere ahubwo ibyo reka tete tubyore mani nk'ufitiye inkuru. Warundu. Ku mazi kandi nabonye cya cyana wa mutipe cyo kuri wa mugabo hirya wa mugabo ucuruza amakara. Kamwe keza se cyangwa kimwe gishinyitse amenyo? Oya, ndi kuvuga kamwe keza wagira ngo bagateje. Kamwe gafite nyayo. Zaraza wenda wawaza kugasohokana kuri aya mazi. Ushinyika amenyo ukajyana he warundu? Reba wewe se wakajya rero iyi bodaboda ariko amazi bafite utuzi. Shinyika amenyo ngira ngo warundu warundu uzamunzana hano. Ntabwo mukanura ibyo bisi. Yesu uzamunzana na hano. Oya weho soromo. Nambaye bodaboda ariko nambaye ipantaro nziza. Reba timba bamagana. Shinyika ibyo byinyo ngo wambaye amakoma. Nakubwira ibijigo. Ariko manze wini. Urabona iyi vere zira. Urabona iyi vere zingira iranera amazi. Komanda zimwice. Oya. Namwe mutire mudunde muhariya. Amanyoko. Ariko nzamujyana. Uramba mama. Njyewe uramba mama. Uramba mama. Ndaguha nyogokuru. Oya uriya mwana ariko Ndaguha nyogokuru. Ariko reka Ni tubyanze. njyewe. Ni njyewe. Njyewe. Uzi nka na Ni njyewe uzamutwara. Ni njyewe uzamutwara. Ni njyewe uzamutwara. Ngo nariye kiriya cyana cyo kwa Ntuza ruguru ya, ariko njyewe buriya sinzi impamvu ibi bivuga, buriya yambonye cyane ahaha biragoranye. Natakaraba. Hari intumbi ngiye guhagurukira. Ndebe iyi ni ya ntumbi. N'utuzeho gapfa. Iki wambwaho? Ndebera ka kabinda gasohoke wa mukobwa inda akaba yambyaye. Akaba si ukubyara yakubwira. Byana birananiye. Ariko ubundi watunduka boye wa ntumbi. Umukobwa none nange nateye umukobwa wambaye ibyo ugabanya agakombekera ntabwo mabikira. Ndebera iyi n'indi ndagati. Ko wantumbi urashaka kugira ngo mujiginyure. Utangiye. Mujiginyure kanya. Utangiye kumbeshya. Ndebera iyi ntumbi sikugira ngo bite intumbi. Abari ku musozi murangiye mukaba bite intumbi. Ariko hari izi n'ikindi. Kandi ubu ntakijiginye. Iyi mbwa wagira ngo yinereye. Niko kamaro ukarabye mu maso. Urahire, umva nkubwire, umva nkubwire. Mutema ngewe. Umva nkubwire. Mushyiremo. Ndekuza agajyana ngiye. Babarira naraye. Namuteye. Namuteye. Umva nyine. Uyu muriza mutse. Muriza muziza yuko washinyitse amenyo ugafata wa mukobwa kandi wa muhungu yari kumuserukana. Wagira ngo uramuzana ku mazi wowe gapfa. Mbabarira Iyi mani. ntumbira. Mbabarira Wa muhungu mani. yaramutsindiye yaranamukoye none urashinyika amenyo. Mbabarira. Mwice kwa mambu. Mbabarira nitire. Mwece. Kanjye kwahira. Mwice. Wahirira inka zawe. Ubundi se ninde wakubwiye ko nahuye nawe? Wowe uri hano wagahambira. Yewega yewega uyu munsi wa mwana ndamurya noneho cya kipe ndahitanye kuzamo cyangwa mba namanutse ari inkweto yaturutse hehe aho bita ipari mu Bufaransa. No. Iki n'ikindi no mu kibuno byakomeye we reka nihugike hano gato mu kibuno byakomeye mwana. Wambaye waruje kunywa hejuru n'ukuntu ejo bundi wambeshye ngo natenda wa mukobwa. He shock you.